hari abantu bamwe ku giti cyabo n'izina cyangwa no mu mwenda mu mwambaro w'ubuyobozi wa leta baba baratumye iki kibazo kigeraho kigeze ubu ngubu, kuko hari ibindi ntabwo expropriation mu Rwanda ibaye Kangondo yonyine. Rega ikibazo kiba kirimo ibintu bibiri, hari abo bibaho bikaba nko kubatabara, ariko hakaba n'abo bibaho bikaba nko kubatungura cyangwa kubahombya. Ntekereza ko abenshi muri bari muri urwo ruhande rwa kabiri. Ni uburenganzira bwawe. Bakunzi ba Quest TV, nshimira buri wese udukurikira ari hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye, ku migabane itandukanye, kandi nshimira buri wese ukomeza kuduha ibitekerezo n'inama zituma turushaho kubagezaho amakuru n'ibiganiro birushaho kubanyura no kubaka umuryango nyarwanda. Uyu munsi turi kumwe n'umunyamakuru Asumani, ikinyamakuru Rugari. Asumani, makuru duherukana uri ku rukiko ukurikirana ibijyanye n'abari abaturage bo muri Kangondo ya mbere, Kangondo ya kabiri na Kibiraro, hari abenshi bakunda kwita muri Bamyaye, ku bibazo byabo n'umujyi wa Kigali n'imitungo. Nabona buri kubikurikiranira hafi. Biriya bintu bibona gute? Biriya ni bisanzwe, kandi na rimwe bitazabaho. Igihugu ni igihugu nyine, iyo gifite ubuyobozi kikagira abaturage, kikagira amategeko, kikagira inzego zitandukanye. Biriya ni ibintu bisanzwe, ariko yewe ntabwo nemera ko hari ibibazo bishobora kubaho urwego byaba bigezeho rwose ku buryo bitabonerwa ibisubizo. Yego, abaturage baravuga bati mbere akarere ka Gasabo kagifite ubuzima gatozi, twabyirutsemo akarere kayibyuka dusezeranya, ariko ntikagifite ubuzima gatozi biri mu mujyi wa Kigali. Ubu bararega umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali nawo nubwo ari barega ko karufite ubuzima gatozi, ari nawo ufite utwo turere mu nshingano, ariko nabwo si nkaho mu buryo buri direct wagiye watangije ikibazo. Ni abaturage abahereza bizagenda gute, bizakemuka gute? Mu Kinyarwanda bavuga ngo uzaheka ntumwishurume. Hari ubuyobozi, hari abaturage, hari n'amategeko. Izo mpano uko ari eshatu birasobanutse. Hari ibibazo by'imitungo y'abaturage, hari iby'amategeko ateganya, hari ubuyobozi bugomba gushyira mu bikorwa ayo mategeko. Ntekereza rero ko kuko nta nubwo nanabitindaho, bikwiye no kumvikana neza kuvuga ngo nubwo byaba byarahoze ari komine Rubungo, byari amakomine, nkanswe ibyari akarere ka Gasabo katagifite autonomy, ibyo nta kibazo kiriho rwose, kuko n'ubundi ni hahandi ni leta. Akarere ka Gasabo ka rwego rwa leta, kandi n'ubu karacyariho, nubwo imiyoborere n'inzego byahindutse. Ibi byari inshingano z'uturere tugize umujyi wa Kigali, bikaba byaragiye mu maboko y'umujyi wa Kigali. Ni continuité rero, ni ibintu bikomeza mu rwego rw'amategeko. Niba nk'ubu nta nubwo nta n'impamvu yo kubitindaho. Hari ibibazo byinshi byagiye bivuka, hariho ubuyobozi runaka, hariho abayobozi runaka. Tuvuye hano muri Nyarugenge, hakaba hari ibibazo byari bihari cyangwa byavutse hano hakiri komine Kiyovu. Ntabwo ntimubizi muri batoya, hakiri komine Kiyovu. Komine Kiyovu yari igize ikiri Nyarugenge, ubu komine Butamwa, byinshi. Ibyo bibazo byabaye icyo gihe, ubu bikaba bishobora gukemuka uyu munsi, kuko ni leta. Umuyobozi arahinduka, ariko leta ntihinduka. Umuyobozi arahinduka, ubuyobozi ntabwo buhinduka.
amategeko nayo ashobora guhinduka ariko agakomeza ari amategeko. Ntekereza rero ko nk'uko nabivuze n'ubundi birazunguruka bigaruke kuri leta. Ntabwo wabaza ngo ikibazo kuki wari burugumesitire cyangwa meya w'akarere ka Gasabo cyatabikemuye. Ntabwo yabikemuye ku impamvu z'amategeko n'uburyo ubuyobozi bukora. We yari ahari nk'umuyobozi, ikibazo kirahari cyangwa ibibazo birahari mu baturage, ubuyobozi burahari, amategeko arahari. Umuyobozi araza agakora ibyo ashoboye cyangwa ibiri ngombwa, akagenda agasimburwa n'undi kugeza n'uyu munsi. Ntibyanagutangaza niba tuvuga ko uyu munsi ikibazo kiri mu mujyi wa Kigali, Rubingisa yaragisanze, Ndayisaba yaragisize, Mukaruliza yaragisize, ninde wundi utaramazeho igihe kinini bameye umujyi wa Kigali ko bagiye basimburana. Icyo kibazo barakizi, bameya ba visi meya. Wiri Ndizeye yaragisize, wari meya wa Gasabo, asimburwa na Rwamurangwa yavuyeho yaragisize. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiri mu maboko y'ubuyobozi n'amategeko agomba kwipronounsa kikava mu nzira. None se abo baravuga bati, abari abaturage baravuga bati twarabariwe dukorerwa igenagaciro, biteganywa yuko ibyo bimaze gukorwa bigomba kubahirizwa bitarenze iminsi 120. Yego, hashize imyaka. Byagezeho bijya mu nkiko, bari noneho kwitabaza inkiko nubwo zabasabye ngo babanze bagerageze uburyo bw'ibiganiro n'ubwumvikane. Ariko sobana bizoroha. Ntabwo kuri yewe niba mbizi neza, niba amakuru nyafite neza, ntabwo mbizi cyane, ariko ndabyumva ko kiriya kibazo ya mitungo y'abari abaturage, amakuru mfite nuko igomba kwishyurwa cyangwa agaciro yahawe kagera kuri miliyari 13 z'amafaranga y'u Rwanda. Ntabwo ntekereza ko ayo mafaranga leta y'u Rwanda ishobora kuyabura, ahubwo ikigaragara hari ibitaragiye bigenda ku murongo no mu buryo bigomba gukorwamo. Niko ntekereza ngewe, ni nayo mpamvu byagiye bizamiza. Ntabwo mbizi uko biri kose, ntabwo navuga ngo ikosa ni rya leta cyangwa n'umujyi wa Kigali, kuko ntabwo ndi umucamanza, sindi mu nzego zibishinzwe, kuko haba hari ibibazo nka biriya biba birimo inzego nyinshi. Umujyi wa Kigali ushobora kuba utafite ikosa minisiteri, ugasanga ikosa riri muri minisiteri y'ibikorwa remezo. Hombi bishobora kuba ridahari, ugasanga ikosa riri muri Minaloc, cyangwa riri ku baturage, cyangwa riri muri minisiteri y'imari. Urumva kiriya ni ikibazo kiba gihuriweho n'inzego nyinshi cyane. Urabona hari inzego z'ubuyobozi zagiye zijyayo. Ngira ngo umuyobozi uherukayo bwa nyuma wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu cya Anastase. Uko nabikurikiye njye numvaga biri mu nzira. Kuva rero hanyuma bikongera bigasubira rudubi, hariya twebwe bari hariya hari umubyeyi umwe wabwiye Shyaka ati njyewe mfite umuryango munini, none murantegeka kujya kuba mu kazu k'icyumba kimwe. Avuzwe byinshi icyo gihe navuga bati ko mutubwira umuco tugeze aho tujya gutera akabariro turi abantu bakuru turi kumwe n'abana. Narabyumvise kenshi na kenshi, si n'ubwa mbere bibaye, ariko ikiza cyangwa cyadufasha icyaba kiza nuko ibibazo nk'ibi biba bikwiye gusiga isomo rishingiye ku gukora ibintu bitabanje kwigwa neza, ku gufata ibyemezo cyangwa imyanzuro ariko bitabanje kwigwa neza. Niyo mpamvu bizana ingaruka, ugasanga biteje ibindi bibazo kandi ku mpande zose. Leta ifite inshingano nyinshi, yakabaye ubwo ndavuga abayobozi, ndavuga kuko iyo
umujyi wa Kigali, Gasabo, izindi nzego, iz'umutekano, inzego zose, Minecofine, Minefra, iyo bafashe umunsi wose biriwe mu nama biga ku kibazo kimwe, ejo bikabuko, urumva igihugu kirahombera uko bagombye ko bari mu bindi, bagombye kuba bari mu bindi. Rero ndasanga buri gihe mbona mu bibazo byateje, mu mpamvu zateje kiriya kibazo harimo no kuba kitarabanje ngo kiganirweho neza, abo bireba, inzego bireba, kuba zishobora kuba zitaricaye ngo zibanze zibyige neza, kuko hari ibindi ntabwo expropriation mu Rwanda ibaye Kangondo yonyine, twatanga n'ingero zitandukanye kandi zizwi na buri wese. Mpereye ahangaha hafi y'aho nkorera, uyu muhanda uva mu Rugunga ugera kuri 40, umuhanda ugomba kuba utaratwaye rwose imirimo yawo n'ibyasabwaga byose n'ibyangombwa byose, no kwimura abaturage, no kubabarira, no kubaha ingurane, nta mezi no kugira ngo ukorwe, kandi uyu muhanda wari ukenewe. Ni urugero ntanze rwa hafi, ntabwo byatwaye amezi 4. Urumva n'ibintu byizwe neza. Abaturage ntawe nakondana rwose, na leta sinayikondana muri rusange reka, kandi iki kintu nkunda kukivuga. Rimwe na rimwe hari ubwo ibibazo bivuka kubera imikorere ya bamwe, kutanoza ntibishobora kuba ari ikibazo cy'urwego rw'ubuyobozi cyatumye birenga urwo rwego, bikaba ikibazo bavuga ngo kireba guverinoma muri rusange, kubera ko gishobora kwitirirwa. Ni hahandi urwego rw'ubuyobozi bavuga rwose biraturuna byitwa leta, ahubwo uvuga ngo hari abantu bamwe ku giti cyabo n'izina cyangwa no mu mwenda, mu mwambaro w'ubuyobozi wa leta, baba baratumye iki kibazo kigeraho kigeze ubu ngubu. Gute? kuba batarakoze cyangwa batarashyize ku murongo muzima mwiza ibintu uko byagombaga kugenda. Ariko yewe ndahamya ko mfite icyizere cyuzuye ko nubwo mu Kinyarwanda bavuga ngo mutakwambara gukereza, ariko ku rundi ruhande baravuga mu Kinyarwanda ngo uzaheka nk'umwishurume. Ubwo ni ukuvuga ngo birasobanura ngo uko byagenda kose leta irahari, ni umureberezi w'umuturage, umuturage arahari, kuko adahari leta ntiyabaho, na leta idahari umuturage ntaho yaba ari. Uko byagenda kose hari kigomba kuvamo. Nta mpamvu mbona umuturage afite yo guhangana na leta, kuko nta ndurirwana n'ingoma niko bavuga mu Kinyarwanda. Nta n'urutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Ntabwo umuturage ashobora guhagarara ku rutugu rwa leta. Ariko nanone ubu uzaheka nk'umwishurume, leta biriya kiriya kibazo kiragireba, si na kiriya cyonyine, na n'ubu biracyakomeza. Urabona uyu muhanda Sonatibe Bugesera bongeye barimo barashaka kuwagura. Biriya ni ibintu bihoraho mu rwego rw'iterambere n'ibikorwa remezo. Rero uko byagenda kose ntekereza ko ari nayo mpamvu nk'uko wabibonye, hari ikimenyetso, hari impamvu nkubwira ngo mfite icyizere, nk'uko nawe wabibonye. Bwari bubaye bwa mbere tubyumvise nyuma y'imyaka ingahe bikururana. Umujyi wa Kigali uraburana, leta iraburana, umuturage araburana, none bigezeho bivuga ngo noneho twumvikane. Ubwo ni ukuvuga ngo rero buri ruhande rwaricaye, cyangwa simbizi niba barabonye umuhuza, ngira ngo urukiko rwabasabye ko cyangwa n'abajyanama batangira kumvikana, hanyuma bagasubira kuri uyu wa kane bagaragaza icyo bari kugenda bageraho. Ariko twanashimira n'ubutabera, niba ari urukiko, niba ari umucamanza, uwo ari we wese, urwego rwabigizemo uruhare rwose, ku buryo aho bigeze noneho buri wese avuga ati reka ndeke gukomeza gukwega. Urumva
leta ye kwitwaza imbaraga ifite, kuko imbaraga ifite ntabwo zibiriyeho gukandagira uburenganzira bw'umuturage. Umuturage nawe ntakwiye gushingira ku burenganzira afite ngo numve ko akwiye kwegana n'imbaraga n'abamurusha imbaraga, kuko ni hahandi. Icya gatatu, nta shema impande zombi zibivanamo muri rusange, cyangwa by'umwihariko nta shema igihugu n'abaturage n'abanyarwanda muri rusange tubivanamo. Ntabwo ari byiza ku bwanjye, ku giti cyanjye, ibyo nemeranyaho n'umutimanama wanjye nuko ntabwo ari byiza. Dukwiye gufatanya, dukwiye kwicara tugakemura ibibazo, itangazamakuru, umuturage, leta, ariko tutagize imyitwarire runaka yatuma igihugu cyacu kigira isura idakwiye kugira, iyo gikwiye kugira. Tugiye kuri icyo, buri ruhande wenda nk'inama waruha, kuko nk'abaturage urabizi ubwo duherukana ejo bundi hari abaturage bari batawe muri yombi bavuga ngo bambaye ama-t-shirt agaragaza ko bari bambaye bavuga ko bashaka ubutabera, bikitwa yuko ari ukwigaragambya. Yego, ngira ngo barafunzwe igihe gitoya hanyuma barabarekura. Ikindi abaturage bavuga bati hari ubuyobozi butubwira ngo muve mu itangazamakuru, mureke gutangaza ibibazo byanyu mu itangazamakuru. Ibyo sinari mbizi, ariko bati ibibazo byanyu mwijya mu itangazamakuru kubivugamo, abanyamakuru barimo barabashuka n'iki. Simpamya ko ibyo ari ubuyobozi, ariko ntabwo njye nabyitira ubuyobozi. N'abayobozi, abantu ku giti cyabo b'abayobozi, ariko yes, muruno izi mpande zombi, ariko murabazi ubu ngubu njye mumenye namugira inama. izo mpande zombi muri icyo kibazo zikwiye kubyitwaramo gute? Oya, ntabwo bikwiye. Umuturage, umunyarwanda, by'umwihariko bariya abaturage bo ba Kangondo nabonye ari abantu bajijutse, kandi barabigaragaje guhagarara ku cyo wemera uko byagenda kose. Ibijyanye n'ibyavuga ko ari ko bashaka kwigaragambya byaravuzwe, narabyumvise. Imbaraga zakoreshejwe inzego z'umutekano, kuko byaragaragaye, njye sinahageze, polisi igihari ngo mbone uko byari bihagaze, ariko byo sinabitindaho. Yewe narakubwiye cyangwa mbabwira kenshi ko nakoze igisirikare, ni ukuvuga ngo nakoze mu nzego z'umutekano. Bariya uretse umwe babiri ushobora kurengera agakora ibitari muri gahunda z'akazi, biriya nabyo ntimukabitindeho, kuko hari abo numvise umupolisi umwe babiri bashatse guhohotera ngira ngo, cyangwa kwitwara nabi ku munyamakuru, ngira ngo ni Eric bagira ubusa. We yarabivuze, yaranabyivugiye uko sinari impari biba, ariko yarabivuze ibyamubayeho. Biriya ntabwo ari byo, ntibikwiye ku mupolisi uwo ari we wese, ariko ntabwo bikwiye nanone kwitirirwa Rwanda National Police, igipolisi muri rusange. Umuntu ku giti cye ashobora gukora ibye bitari muri gahunda y'akazi, ntabwo yakwitirirwa urwego rwose muri rusange. Ariko nizere ko, kandi si no kuvuga ngo nizere ko niko bigenda, ikintu cyitwa discipline mu gisirikare, mu gipolisi, icyo cyo ntabwo kigibwa impaka. Ubwo nekereza ko hari uburyo abitwaye uko nguko babibajijwe. Ariko nanone ikinakomeye uriya, kubera ko nyine ibyo nanyuzemo, inzego z'umutekano, abantu bagiye babisobanukirwa, namwe mushobora kuba mutari mubizi. Urwego rw'umutekano cyane cyane by'umwihariko polisi
uko igipolisi nakinyuzemo ni ibintu bitatu principe z'igipolisi: ni ugukumira, ni ugutabara igihe bibaye ngombwa, no guhana. Prévention, intervention na répression. Buriya ntukirwe mubitindaho, biza nyuma. Niba ngira ngo niba murimo gukurikira amakuru, reka mbaho urugero rwa hafi ubwo muri aya masaha turimo, niba murimo gukurikira amakuru yo hanze y'u Rwanda, muzi ko uyu munsi hari hateganyijwe umuhango wo kurahira kwa Perezida Museveni wa Uganda. Iminsi 2-3 ishize yose igipolisi n'igisirikare baryamiye amajanja. Kubera iki? Bafite amakuru, niko bavuga ko babonye amakuru yuko uriya muhango ushobora kubangamirwa n'abatavuga rumwe na Perezida Museveni. Byaba ari byo, byaba atari byo, ni inshingano z'inzego z'umutekano. Hariya rero mu kibazo cy'abaturage ba Kangondo, ikimenyetso kimwe kirahagije, cyangwa amakuru bashobora kuyabona bakavuga batari ko hano, nyamara gutyo icyo gihe polisi ikora akazi kayo. Polisi muri rusa ikora akazi kayo, byumvikane neza, ititaye ngo polisi ni inshingano zayo, ibindi biza nyuma. Ni ukuvuga mu kirere niba ifite amakuru y'ibigiye kuba cyangwa ushobora kuba ahantu runaka, iyo ikikora ni prevention, ni ugukumira. Byaba bitaba, icyo yihutira gukora ni ugukumira. Yaramuka itabimenyeye igihe bikaba ikibeshya, bikaba ihita ikora iki? Intervention, iratabara. Sibyo? Muri kwa gutabara nibwo wumva havuyemo, Imana ibiturinda hano mu Rwanda rwacu, havuyemo abakoze ibyaha. Tuvuge niba ari imyigaragambyo, abantu bayiciye muri humye, polisi ntiyabimenye, barayikoze biroshye mu muhanda. Hamwe no kubita bimenyekane ngo ibikumire, ibimenyetso rotari irakora ikiratabara. Mu gutabara hari akavuyo kari buvuge, niba ngombwa irakoresha imbaraga, hanyuma niwo hari buze kuvamo bya bindumva by'abantu bamwe na bamwe batabwa muri yombi cyangwa bahagarikwa bagafungwa. Ubundi mu Gifaransa, mu Kinyarwanda umuntu yabita ba karurete, ba nyirabayazana. Mu Gifaransa tubita les récalcitrants, abateje donc ba nyirabayazana, ababizamuye, abakomye imbarutso. Nuko wenda nako suvuga ngo wenda nge nuko mbyumva, nuko mzemera ibyabaye hariya. Buri ruhande baba abaturage baba n'inzego za leta zimwe gukemura kiriya kibazo. Yego. Niye nama nicyo ubona bakwiye kwitwara gute muri iki kibazo? Inama ya mbere yatanzwe n'umucamanza cyangwa n'urukiko, kumvikana. Noneho ikiza kinatera n'icyizere cy'uko iki kibazo kiri mu nzira zo gukemuka, nuko impande zombi zabyemeye. Kandi ngira ngo biri ankuru, birimo birakorwa. Ntabwo nzi itariki bazasubirirayo, ariko ndahamya ko ubu tuvugana bari mu biganiro, noneho bakazasubira imbere y'urukiko batangaza ibyo bumvikanyeho. Ndumva ari aho bigeze. Kandi urumva abanyamakuru ntabwo twicara mu biro, murabizi, turakurikira, turaperereza. Itegeko rya bitwemerera gukora amaperereza. Ngira amakuru mfite nuko ntabwo biri bufate ukwezi n'igice cyangwa amezi, ntabwo birenga ukwezi kwa gatandatu iki kibazo kidakemutse. Birumvikana, ngira ngo hari abagiye muri ya mazu leta yabubakiye, bivuga ngo rega ikibazo kiba kirimo ibintu bibiri. Hari abo bibaho bikaba nko kubatabara, ariko hakaba n'abo bibaho bikaba nko kubatungura cyangwa kubahombya. Ntekereza ko abenshi muri bari muri urwo ruhande rwa kabiri.
ni uburenganzira bwawe. So Asma, urakoze rero ku bitekerezo duhaye kuri iyi ngingo. Yego. Wenda ubwo n'inzego bireba igikwiye gukorwa baracyumva, ndetse n'uburyo bwo kugikora nk'uko bavuze uti ni isomo n'ikindi gihe bajye bakora ibintu Reka tubishimangire rwose, ubwo havuyemo isomo, ntituzongere kubyumva. Icya kabiri, nta nyungu umuturage afite yo gukwegana na leta cyangwa yo guhangana na leta. Icya gatatu, leta nta nyungu ifite yo guhonyora umuturage cyangwa yo kwica amategeko ayigenga yishyiriyeho. Uzi ko nkunze kubabwira ngo leta yacu, igihugu cyacu, abanyarwanda tugengwa n'amategeko, ntabwo tugendera ku mategeko. Ariko by'umwihariko, ari naho nsoreza, narabivuze mbisubiramo, n'uburekano ngende mbisubiremo, dufite umuyobozi mukuru w'ikirenga w'iki gihugu, niwe byose bisorezaho. Ikibazo naravuze ngo ashobora kuba atarakimenye, cyangwa niba yanakimenye akakibwirwa uko kitari. Ntabwo perezida wa repubulika ntabwo ntibinakwiye, binahagarare rwose ntibizongere. Ntabwo perezida wa repubulika buri gihe azajya ahaguruka ngo ajye kureba aho byananiranye, kandi afite abantu yashyizeho, abemera, abizeye, hanyuma ngo ibibazo bigeraho ari we wihagurukira. Ntabwo bishoboka. Ntabwo perezida wa repubulika ari umuntu wo kuhaguruka ngo afate imodoka ajye Kangondo kureba ibyo bibazo, kandi hari abaminisitiri, hari inzego, hari. Ariko noneho niba bibaye, twavuga ngo bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma, kandi twongera kumusaba ngo niwe ufite ijambo rya nyuma kuri buri kibazo cyananiye abandi banyarwanda cyangwa izindi nzego. Niwe kizigenza, niwe muyobozi w'ikirenga w'igihugu cyacu, niwe ufata icyemezo cya nyuma ku kibazo kibangamiye abaturage ayobora cyangwa umuturage ayobora. Nasaba ko rwose, nubwo barimo kuganira, ariko nasaba ko yazagira gutya akabiha umugisha, agashyira umutemeri kuri iki kibazo, bikazaba n'amateka, ntihazagira ikindi kibazo tuzongera kumva mu Rwanda ukundi kimeze nk'icy'abaturage bakangurira igihe kimaze. Reka Asumani gushimire, kandi nshimire buri wese wafashe umwanya kugira ngo akurikire iki kiganiro. Nshimire n'abaturage ba Kangondo, n'abasabanye nk'uko wari bivuze babigendemo gake nabo bakurikiza amategeko kugira ngo bizakemuke. Navanga ibiganiro byacu byo nakagaruka naho utaha. Murakoze cyane.